Fashimana Yusuf. Ndee? Fashimana Yusuf. Fashimana Yusuf. Kuko mpamvu ahanga hari cyaha cyo bicanye n'ubujura. Uwo twakoranaga yarafunguwe yarantoteza ngo nta kintu nagezeho nicyo namuhoye. Icyo wamuhoye? Uwo muntu se niwe wishe cyangwa hari abandi bishe? Hari n'abandi ariko nibyo banduze. Aho rero niho dushaka udusobanurire. Ni ukuvuga ngo natemaga umuntu usinziriye gusa ibyo bari baranduze. Bari barabikuruza? Watemye bangana iki? Abo wishe barangana iki? Aho natemye ni batarata ariko bambwiye ko babiri batapfuye, ubwo ni bane bapfuye. Mbese wabagambiriye iki? Nta cyo nibyo banduze gusa, nta kindi nabaga ngambiriye. Ubujura nabwo burimo. Urumva iyo ufata ikintu ubujura ukabijyana no kwica, urumva biragendana. Aho ngaho urabihuza gute no kuroga? Nibyo banduze kuko ariya nishe nta kintu napfaga nabo. Nta n'uwigeze ndwanya, nabatemaga basinziriye. Kandi babaga ari abazamu. Aho nageraga hari umuzamu usinziriye, udasinziriye narigenderaga nkajya aho asinziriye, aho usinziriye. Nagendaga ndi oya, ntabwo navuga ngiye kwa kana akana arebaga umuzamu usinziriye, ubona nasangaga ari maso narigenderaga. Uyu muhoro batweretse se n'uwa kangahe? Hari ibindi ukoresha? Ukoreshaga umuhoro gusa? Oya, hari n'ibindi bibitse ku bandi bafashe bari muri polisi wibanaga ubujura. Twabaga turi bangahe? Hari imodoka yadutwaraga, hari na moto yadutwaraga. Uwo twakoranaga mu bujura yari umwe, abandi baragurishaga. Muratubwira abo nabo bari barabibaroze? Mwafatanya? Abo twibanaga mu bujura gusa. Kwica wari wenyine? Kwica wagendaga wenyine? Gendaga ngenge. Kwica wabitangiye ryari? Bitangiye mu gihe kitarenze amezi atatu. Ubwo ni nka ryari? Turi mu kwa kangahe yajya? Hashize amezi atatu mbitangiye. None wafashwe ute rero? Ukuntu nafashwe, ni mugenzi wanjye twibanaga, kubera ko bamuhamagaraga bamubaza. Kubera uwo munguwo mugenzi wanjye twibanaga wari ugifungurwa ntotezaga, bari baramubuze. Mugenzi wanjye rero niwe wantanze, uravuga ngo ntabwo yakwihanganira iki cyaha. Uretse kuba uvuga ngo barabikuruze, wowe kwica ntabwo wari uzi ko ari icyaha gihanwa? Mbese nta kintu wishinja wumva ku mutima wawe? Ubungubu Imana imbabarire, nkigera mu buyobozi nibwo namenye yuko ari icyaha. Ndasaba Imana imbabazi n'ubuyobozi bw'igihugu n'abaturarwanda bose. Nta yindi gahunda nari mfite. Ufite abantu benshi nyine wari ufite utaza kubigenza gutyo, ushobora kuba wari ufite ibyo watekerezaga? Njyewe niyumvagamo mu bwonko bwanjye ko nzica abantu 40. Ubwo ni bane bamfashe, bavuze ko babiri bakize, nari nzi ko nabo bapfuye. Uye nyine uwo waba uzi watemye koko? Batandatu. Bivuze ngo warusigaje 34. Ni iki ugira inama undi muntu wese ukora nk'ibi, niba kubwe wumva ko ari bibi cyangwa umutima wari cyo gushoboka? Uwo nakumva afite ibisazi nk'ibyanjye yakwihangana akajya mu rusengero agasenga Imana, niyo nama namubwira. Umudugudu bamfatiye kuri sitade Nyamirambo, nari ngiye kureba uwo twibanaga. Ese ubundi mwabaga hehe? Mwabaga hehe? Aho umwe mwabaga? Hano Nyamirambo. Njyewe nabaga hano i Nyamirambo, n'abo twibana bafashe. Ukodesha? Narakodeshaga. Iyo warangiza kwica mbese wabigenza gute? Tubwire iyo warangizaga kutwa wabigenza gute umaze kwica? Nta kindi kintu, nta kundi kuntu nabigenzaga. Ariko biravugwa ko hari aho wacaga imifuka ukajya kujugunya, aho ho bimeze bite? Babiri nabaciye imitwe,
Ujugunye mu kizenga indi nkujugunya mu mazi manini aho hadusobanurire wabacaga imitwe ukabyagenza gutaho ngaho aho ngaho nabacaga imitwe nkayijugunya mu mugezi munini no mu mazi niko ibisazi byanjye byabaga byanegetse ariko nageze mu buyobozi birashira ni nayo mpamvu ndi kuvugisha ukuri imbere y'itangazamakuru umugezi munini wowe warayitwaraga mu mufuka wawe nashyiraga mu gafuka ese ko numva ubizi neza ko numva ubizi neza uko byagendaga nuko wabiteguraga ko agomba kuba asinziriye cyangwa udasinziriye ukamureka ubwo ndimo ndibaza kureba ibisazi niko byakubwiraga nibyo byakwerekana gutyo ngo usobanuye neza muri ako kanya ntabwo wabaga ubibona ubundi tubwire uvuga utungiye kwica umuntu nicaga umuntu usinziriye gusa w'umuzamu niko byari byarantegetse uwo mugenzi wanjye rero byari byanegetse kumwica ariko we byarajaguye bizamukiramo kuko we yarafunguwe aranoteza ngo nta kintu nigeze ngeraho mu myaka irindwi yari afunze n'uwo mwari musanzwe mukorana niba dusanzwe kwibana ubujura nagiye mu barangi kwivuza biranga nyine wabimenye ute ko hari ibisazi mu barangi nibo babimbwiye kuko umugore nasatse niho yasengeraga mu barangi ugiye kwivuza mfite umugore n'umwana Nuri rusero ariko mvuka ikaronge. Tubwire murumuna wa byagenze bite. Murumuna wanje yari gukora akazi kizamu bamusanga bo barahamwicira. Nageze mu gitondo saa 9 n'igice nsanga yamaze gupfa. Nyine urumva nyine kubyuka waraye uri kumwe n'umuntu ukabona mu gitondo nyine yapfuye byarangiye urumva n'agahinda. Ni ukuvuga ngo twari twegeranye ariko njyewe uwo munsi ntabwo ninaharaye. Njyewe naraye ntaje. Ariko nyine unaraje nsanga nyine ryarangiye bamwishe bamwishe nasanze bamutemye hano bamutema n'aha ngaha n'aha imihoro itatu bamwiciye mu kazi ku rubaraza ahantu yararaga yari umuzamu Sororo yitwaga Niyonsenga Gideon nzabagerageza Firmino akarere ka Nyaka Kamonyi umurenge ni Nyarubaka umudugudu ni Rugarama akagari ni Nyarubaka n'ikigusa nyine twari turyamye n'uwa mugenzi wanjye Vedacity noneho mu masaha saba z'ijoro twumva umuntu aturi hejuru amara dutemagurana tutabanye no kuvugana nta kintu tuvuganye gusaba dutanyaguza nibyo nabashije kubona nanemye amaboko yose na hano mu mutwe ahandi numva mfite ikibazo byose byakugizeze ingaruka ingaruka ni ukuba nazongera kwikorera mu buzima iyi ni nka garanti yampaye mpaka mpfuye ni ugukaza ingamba y'umutekano kuri njyewe ni uko nyine yafatwa agahanwa akansubiza insimburangingo yanjye y'intoki cyangwa nanjye nkafashwa n'umure babandi nanjye bamugaye bagutumye ku maboko yombi hose asa wari ufite umuryango umugore nari mfite umwana ariko ntabwo nabonaga n'umugore ubu babayeho bate nubwo babayeho ko imana ibishaka yafashwe nyuma y'iperereza ryatangiye itariki 28 z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize ubwo polisi yabonaga amakuru hariya mu karere ka Kicukiro muri Gikondo umurenge wa Gikondo ko hari umuntu waguye Rwampara bamukasi umutwe cyangwa se bawutemye hanyuma polisi irakurikirana mu yikurikirana itariki 30 nanone z'ukwezi kwa 12 hari abandi bantu nanone batemwe ngira mwabiboneye uriya muntu nawe yatekereza ko bapfuye nabyo bigaragara ko ari uwatemwe mu maso ari uwaciwe ukuboko kuko bigaragara ko hari umuntu ubiri inyuma mu by'ukuri w'umwicanyi ruharwa w'umugome bidatinze mu kwezi kwa mbere uyu mwaka 2023 itariki 15 muri Rusororo naho bahatemera umuntu bamukata ijosi nabyo bigaragara ko bifitanye isano na biriya bya Rwampara muri murenge wa Kigarama muri Kicukiro bidatinze none nyuma y'iminsi itatu itariki 18 z'ukwezi kwa mbere ugushize haza kwica undi muntu wakaswe ijosi cyangwa se akaswe igihimba cyo hejuru cy'umutwe hariya muyumbu muri Rwamagana iperereza ryarakomeje nyine polisi igahuza ibyo bimenyetso ihuza amakuru
kugeza igihe afatiwe ejo bundi itariki eshatu. Ni amakuru rero mu by'ukuri tubona mu buryo nyine bw'iperereza habwa n'abantu guhuza ibimenyetso, guhuza ibivugwa, guhuza abashobora kuba bamuzi ukarinda ukagera ku mugome nk'uriya nk'uko nawe yabibwiriye. Kugeza ubu icyo tumaze kubona ni uko yishe abantu bane, kuko biragaragara nimbabwiye uwo muntu wa Rwampara mu murenge wa Kigarama, abandi bantu bari mu murenge wa Rusororo babiri, ndetse n'umuntu wo mu murenge wa Wanduba muri Rwamagana babiri ba Kanombe, nibo bari yamwabonye ko yari azi ko yabishe ntibapfa. Maze kwica rero abantu bane, akomeretsa abandi babiri ku buryo bukomeye mwabyiboneye. Ariko nk'uko mwabyumviye asaga naho ngo afite gahunda yo kuzica benshi. Ubwo rero iperereza ryarakozwe byihuse ku buryo dutekereza ko mu by'ukuri abandi yateganyaga kwica atakiba ashoboye kwica ko yafashwe. Nyuma y'ahangaha urabona yuko yafashwe nawe arabyivugira. Ubwo rero tugiye kumushyira inzego zibishinzwe zikora amadosiye. Birumvikana ko hari iperereza ryimbitse kugira ngo mu by'ukuri abashinzwe gukora amadosiye bakurikirane akurikira mu butabera. Mu bujura bo barafashwe, abantu barafatwa nk'uko tujya tubabwira. Iyo umuntu yibwe akabivuga tukabimenya, abajura barafatwa. Ariko ku byerekeye ibyo kwicana bo yakoraga wenyine nk'uko yabyivugiye.